Muy buenos días, amados Miru amigos Vakun y Gua hermanos Shutinabe presentes. Nedata Es para Mutera mí un Nihan privilegio grande Kuri estar con Jewe ustedes Nihirwe Rikomeye Chane en Kuba esta Ndi Kumwe Namwe dedicación de este Muri Uyu lugar Mwanya Wo Kugira Ngo Hano Hantu para la Tuhegurire gloria de Icyubahiro Cristo, Cha Kristo para que así Kugira Ngo aquí se Ndetse puedan reunir Angaha Bashe Guteranira personas Abantu que quieran ser alimentadas Bifuza con el kugaburirwa alimento de la palabra de Dios ibyo kurya by'ijambo correspondiente ry'Imana a este día rijyanye n'uyu postrero. munsi wa nyuma Y así Cristo kandi kugira ngo reúna aquí sus bityo escogidos bitume Kristo para así akusanyiriza hano intore ze maze todas estas cosas azimenyeshe bino bintu byose bijyanye n'uyu munsi wa nyuma kandi dutegurirwe guhindurwa no kuzamurwa. El tema del cual Miguel Isomo Migueri yarimo atubwiraho es el ni la de Dios ubwira ubw'icyubahiro cy'Imana templo, kigaragariza mu rusengero rwayo. Ese es un misterio que rero ubu n'ubwiru kirya gihe mu isezerano rya kera bwahagaragarijwe kandi rurya rusengero rwubatswe na Mose ndetse n'urwaje kubakwa na Salomo n'ishusho n'urugero bigaragaza urusengero rwo mu ijuru kandi bikaba n'ishusho n'urugero bigaragaza itorero ry'umwami Yesu Kristo ari rwo rusengero rw'umwami Yesu Kristo. Mu gitabo cyo kuva igice cya 40 murongo wa 33 ukageza kuri 38 haratubwira ati ashinga urugo rugota ubwo buturo n'icyo gicaniro akinga umwenda mu irembo ryarwo. Uko niko Mose yarangije uwo murimo maze cya gicu gitwikira ihema ry'ibonaniro ubwiza bw'Uwiteka burabagirana bwuzura ubwo buturo. Mose ananirwa kwinjira mu ihema ry'ibonaniro kuko icyo gicu cyari kiririho ubwiza bw'Uwiteka bukuzura ubwo buturo. Kandi mu rugendo rwabo rwose uko icyo gicu cyaterurwaga kuri ubwo buturo Abisirayeli barahagurukaga bakagenda, ariko icyo gicu kitaraterurwaho ntibagende bakageza umunsi giteruriweho, kuko igicu cy'Uwiteka cyabaga kuri ubwo buturo ku manywa hakabamo umuriro nijoro mu maso y'inzu ya Isirayeli yose mu rugendo rwabo rwose. Icyampa ubugingo bwacu Imana ikabuhesha umugisha ijambo ryayo maze twemerere turisobanukirwe. Mwicare mwese nyamuneka. Muri iyi ngando Mose yubakiye Imana nk'uko byari bigendeye ku gishushanyo mbonera Imana yari yamuhaye, aha niho dusanga uburyo ari ishusho n'urugero bigaragaza bishushanya itorero ry'Umwami Yesu Kristo n'urusengero kandi ruri mu ijuru. Rero aho hantu huzuye ubwiza bw'Imana, icyubahiro cy'Imana, kandi Imana iri muri iyo nkingi y'umuriro iri mu mucyo wa Shekina. Aho niho yinjiriye muri urwo rusengero maze itura aherahera cyane h'urwo rusengero hiyo ngando, itura hejuru y'intebe y'ihongerero ariyo yari iri hejuru y'isanduku y'isezerano. Kandi kuri iyo ntebe y'ihongerero niho habaga abakerubi babiri bazahabu. Ngwino wicare hano. Nuko estos querubines de oro abo bakerubi babiri bazahabu rero nkuko mubyumvise bafite ubusobanuro bukomeye cyane yaba mu rusengero ruba mu ijuru kimwe ndetse no mu rusengero rw'umwami Yesu Kristo. Mu rusengero ruba mu ijuru abo bahagarariye Gaburiyeli ndetse na Mikayeli. Nuko rero como
mwumvise yuko muri rwa muri yangando Mose yubatse ndetse n'urusengero rundi rwaje kubakwa na Salomo aho habaga abakerubi babiri bazaho babaga hejuru y'intebe y'ihongerero nyuma yaho mu rusengero Salomo yaje kubaka abo bakerubi n'ubundi barubatswe ariko hongerwaho abakerubi babiri banini cyane bakozwe mu biti by'imyerayo ariko bisigirijwe zahabu vean ustedes cómo murumva rero uburyo todo eso que estaba pasando ibyo byose byarimo bigenda bibera muri yo ngando Mose yubatse kimwe no mu rusengero gubatswe na Salomo ibyo byose byarimo bitanga ubuhamya bigaragaza ibiba mu ijuru biri mu ijuru ndetse bigaragaza nibyo Kristo azaba afite mu rusengero rwe rwaha ku isi nuko rero mwumvise ubwo bwiru bugaragaza ubwiza icyubahiro cy'umwami Yesu Kristo kiri muri yangando Mose yubatse no mu rusengero rwubatswe na Salomo ndetse no mu rusengero ruba mu ijuru ibyo byose rero nuko kugira ngo byigaragarize bigaragarizwe mu rusengero rw'umwami Yesu Kristo ari ryo torero rye ryo kuri uyu munsi wa nyuma rero twumvise uburyo Kristo yagiye yubaka itorero rye muri buri gisekuru kugeza ashyitse muri kino gihe cy'icyerezo. Yesu Kristo yakomeje kuba mu rusengero rwe mu itorero rye muri buri gisekuru ariko ari mu mwuka wera arimo agenda yigaragariza muri bamareka ba mesaje be bose nuko anyuze muri buri mareka mesaje aho niho twagiye tubona umwuka wa Kristo ari imbere mu nzu ye mu itorero rye naho kuri uyu munsi wa nyuma nibwo noneho agera mu gice cy'ingenzi cyane mu nzu ye icyo gice cyubakishijwe ibiremwa abantu ari cyo gice cyaherahera cyane nuko kandi aho ngaho ahubakishije ibiremwa abantu abanyamerika latino n'abanyakaribe nk'uko yubatse ahera ahubakishije ibiremwa abantu mu muraze wa hagati mu Burayi no muri Amerika y'Amajyaruguru none ubu ngubu mwitegereze n'uburyo hagiye habaho abantu bo mu gihe cy'ishyanga ry'abaheburayo muri kirya gihe cya Petero n'abandi bigishwa abo ngabo ni ababariwe mu itorero ry'umwami Yesu Kristo nuko rero abo ngabo babarirwa ahera ku rusengero rw'umwami ariko ubu noneho kuri uyu munsi wa nyuma igice cy'urusengero rw'umwami gihari ni aherahera cyane ariho harimo gukorerwa aho niho yakomeje gukorera rero aho hantu nihamara kuzura neza neza hazegurirwa nk'urusengero rwegurirwe umwami Yesu Kristo urwo rusengero rw'umwami Yesu Kristo ruzegurirwa Imana kugira ngo Imana iruturemo mu mwuka wera mu mwuzuro wayo kandi urwo ni rwo rusengero ruzaba ruhari mu ngoma y'imyaka 1000 no mu iteka n'iteka ryose rero turimo turumva uburyo ubwiza bwa Yesu Kristo icyubahiro cy'Imana cyangwa se icyubahiro cya Yesu Kristo kizinjira ahera hahera cyane mu rusengero aho ngakaba ariho hazigaragariza ubwiza bw'Imana mu mwuzuro wabwo aho ni hejuru y'intebe y'ihongerero hagati y'abakerubi babiri ba zahabu aribo bashushanya ubukozi bwa Mose na Eliya ubukozi bw'imyera ibiri yo ku munsi wa nyuma rero mwumvise uburyo kiriya gihe hari mu rusengero rwa Salomo imyera ibiri sigirijwe zahabu no kubera yuko ubukozi bw'imyera ibiri ubukozi bwa Mose na Eliya buzaba ari ukwigaragaza kw'Imana Imana iri mu mubiri wa kimuntu iri muri ubwo bukozi bubiri buzaba buri mu mubiri wa kimuntu witwa marayika w'umwami Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma kandi hagati muri ubwo bukozi buzaba urimo bugaragazwa na marayika w'umwami Yesu Kristo aho niho hazaba hari ubukozi bwa Yesu bwigaragaza ndetse n'ubwiza bw'Imana n'ubwiza bwa Yesu Kristo buzagaragazwa mu mwuzuro wabwo kuri uyu munsi wa nyuma bwigaragariza mu itorero rye kandi bwigaragariza aherahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka ariho mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka niyo mpamvu rero Kristo kuri uyu munsi wa nyuma yakomeje kuba muri Amerika Latina na Karayibe arimo yubaka aherahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka kugira ngo habere kwigaragaza ku bwiza bw'Imana ubwiza bwa Yesu Kristo ari mu rusengero rwe
mumwuzuro we wose. Rero murumva uburyo Imana yakomeje kugenda itegura ibintu byose ibitegurira uko kwigaragaza kumwuzuro kw'Imana. Kandi icyo gihe ibintu byasezeranijwe bigomba kugaragarizwa mu itorero ry'Umwami Yesu Kristo, ibyo byose bizasohozwa, bizakorwa. Nuko bityo ubwiza bw'Imana buzaba burimo bwigaragaza mu mwuzuro wabwo buri mu rusengero rwo mu mwuka rw'Umwami Yesu Kristo, ari ryo itorero rye. Nuko rero mwiyumviye uburyo Kristo yakomeje gukora kuri uyu munsi wa nyuma, kandi n'uburyo anyuze muri marayika mesaje we Yesu Kristo ari mu mwuka wera, niyo yakomeje kugenda yigaragaza kandi ahamagara kusanyiriza hamwe intore ze akoresheje ubutumwa bwiza bw'ubwami, ari bwo butumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda, kugira ngo bityo intore zose niziba zamaze kugera imbere mu nzu y'Imana, maze ahere ko hakurikireho kwigaragaza k'umwuzuro w'Imana. Ibyo bizamara agahe gato, agahe kagufi, ariko Imana izanyeganyeza isi yose mu buryo butigeze bubaho mbere y'igihe. Kandi nyuma yaho tuzahera ko tujye mu birori by'ubukwe k'umwana w'intama. Tumaze kumva rero urugendo rwo kubakwa k'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo, kandi twumvise uburyo yakomeje kugenda yimuka muri buri gisekuru, ava muri mesaje umwe akinjira mu wundi mesaje, kandi aho ngaho tugatahura igisekuru noneho kizazamo uko kwigaragaza kw'Imana mu mwuzuro wayo, kandi tukanamenya ngo ese ninde uko kwigaragaza k'umwuka w'Imana kuzazamo. Uwo mwuka w'Imana uzigaragariza muri nde mu mwuzuro wawo? Ndetse tukanamenya ngo n'ubuhe butumwa buzabuhari ku munsi wa nyuma buraherahera cyane mu rusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo. Kandi nanone tugatahura n'ishyanga rizabarira aho ngaho. None si iryo shyanga riri he? Dore nitwe turanga muri Amerika Latina ndetse na Karayibe, turimo duhamagarwa dukusanyirizwa hamwe kandi dushyirwa aherahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rwa Kristo, kandi abo ngabo nibo Kristo arimo yubakisha aherahera cyane kugira ngo abone uko agira ukwigaragaza kwe kwa nyuma mu mwuzuro we wose, ari aherahera cyane h'urusengero rwe rwo mu mwuka. Murumva rero yuko umurimo wa Kristo ujyanye n'uyu munsi wa nyuma ni umurimo ujyanye n'aherahera cyane, ariho hubakwa aherahera cyane, kandi aho ngaho ni naho hazigaragariza ubwiza bwe mu mwuzuro wose. Aho niho hazigaragariza mu mwuzuro, azaba ari mu gikoresha, azaba arimo akoresha mu kubaka aherahera cyane, kubera yuko Kristo yubaka urusengero rwe akoresheje iteka ryose ba mesaje. Rero akoresheje n'ubundi uwo mesaje uwazakoresha mu kubaka aherahera cyane, uwo ni nawe mesaje n'ubundi azigaragarizamo mu mwuzuro we wose. Kandi aho ngaho muri uwo mwanya hazaba hari Yesu Kristo mu kugira ngo urwo rusengero arwegurire Imana, kugira ngo Imana iruturemo umwuzuro wayo wose. Aho rero Yesu Kristo azaba hari ari muri marayika mesaje intumwa ye, urwo rusengero arimo arwegurira Imana kugira ngo Imana iruturemo mu mwuka, kandi iruturemo umwuzuro wayo wose. Ni nka kwa kundi Mose yegurira urusengero Imana, kimwe ndetse nka kwa kundi Salomo nawe yegurira Imana urusengero. Nuko rero Kristo azaba hari. Ubukozi bwa Yesu Kristo n'ubukozi bwa Mose n'ubukozi bwa Eliya, ubwo bukozi bwose buzaba buhari kugira ngo urwo rusengero rwegurirwe Imana. Rero tubashije gutahura aho twisanze imbere mu rusengero rw'Imana, mu rusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo kuri uyu munsi wa nyuma. Ndetse twumvise n'uburyo ubwiza bw'Imana bwasezeranijwe ko buzigaragaza kuri uyu munsi wa nyuma mu mwuzuro wabwo bwose. Kandi mwumvise uburyo ari ibintu bigenda bikura byaguka kugeza ubwo hazasohora
ndetse n'icyanyuma cyasezeranyijwe ko kizasohorezwa ahera cyane mu rusengero rw'umwuka rwa Yesu Kristo. Rero kuba tumenye aho twisanze, twamenya noneho impamvu Imana yatwohereje hano muri Amerika Latina ndetse na Karayibe, kugira ngo tube Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe, kabone nubwo ndetse twajya mu bindi bihugu ku yindi migabane y'isi, tuzakomeza kuba tukiri Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakarayibe. Kandi ahari hose hazaba hari intore z'Imana zo ku munsi wa nyuma, ubutumwa buzabageraho, ariko umubare munini w'intore uri muri Amerika Latina ndetse na Karayibe. Nyuma yaho, nk'igihe twagera mu bindi bihugu no ku yindi migabane y'isi, tukahasanga abantu bakiriye ubutumwa, nyuma yaho bakatuvugisha mu cy'Espanyoro, twarangiza tukababaza tuti ariko se mwebwe mwigihe cy'Espanyoro, bo bavuga bati nukubera ko rega papa cyangwa se mama cyangwa se sogokuru bari abo muri Amerika Latina cyangwa se muri Karayibe. Nimwumva se uburyo urubyaro rw'Imana rwo mu gisekuru tuberekomeza ivuruka no muri dispensation y'ubwami, ndetse abaherahera cyane mu rusengero rw'umwuka rwa Kristo, umubare munini wabo bazaba ari Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaribe. Twavuga ngo ndetse umubare wabo ni 90%, kugira ngo batavuga ko twikunze ko ibintu byose dushaka kubyikubira. Ariko nihatinjira abo ku yindi migabane y'isi, rero tuzahera ko dufate n'iryo 90% risigaye duhinduke 99%. Kandi n'igihe abapfire muri Kristo bazazuka, natwe abariho turi bazima twarangiza tugahindurwa, nitutabona habe n'umwe wo ku wundi mugabane cyangwa se mu kindi gihugu, nitutabona n'umwe wo mu gisekuru cyacu, none tuzavuga ko 100% ryose bazaba ari Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaribe. Ariko reka dusigaze iryo 10%, kugira ngo batavuga ko tutigeze tuhasigira n'akanya gato kagenewe abandi bantu bo mu bindi bihugu. Ni byiza rero, ariko aho bafite 10% risigaye ariko kugeza ubu ngubu. Ariko nibatakira ubutumwa, iryo hirwe ry'10% naryo rizareko rifatwe n'Abanyamerika Latina ndetse n'Abanyakaribe. Nuko haere ko buzure Abanyamerika Latina n'Abanyakaribe buzure 100% bo mu gisekuru cyahera cyane mu rusengero rw'umwuka rwa Yesu Kristo. Nuko rero aho ngaho mwumvise uburyo aho niho hantu ubwiza bw'Imana, ubwiza bwa Yesu Kristo bwasezeranijwe ko buzigaragariza mu mwuzuro wabwo bwose ku munsi wa nyuma, mu kugira ngo uru rusengero rw'umwuka rwa Kristo rwegurirwe Imana, kugira ngo bityo bitume Imana iruturamo mu mwuka wayo, mu mwuzuro wayo wose. Kandi aho niho Yesu Kristo mwuka wera azaba atuye mu mwuzuro we wose, ari imbere muri marayika mesaje we ndetse n'abagize umubiri w'ibanga wa Kristo bo mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka. Naho kandi nyuma mutega amatwi, aho hazaba harimo habaho kwigaragaza, kugaragazwa kw'abera bo mu bisekuru byatambutse bari kumwe na ba mesaje b'ibisekuru byatambutse. Ariko umugisha ugenewe intore zo mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka, kandi nibo Kristo azakoresha arimo anyeganyeza iyi si yose kuri muri kino gihe cy'Iherezo, hakoreshejwe ubukozi bwa Yesu Kristo nawe ari muri marayika mesaje intumwa ye. Rero ni nacyo gituma dutahura yuko hakoreshejwe marayika mesaje we Kristo, ariwe wari warasezeranyije kuzamenyekanisha bino bintu byose bizaba, avuga akoresha ijwi rimeze nk'iry'Imana nk'uko byanditse mu byahishuwe igice cya kane agira ati zamukuza hano kugira ngo nkwereke ibintu bigomba kubaho hanyuma y'ibyo. Nyuma yaho dutahura yuko marayika w'umwami Yesu Kristo niwe umenyekanisha ibyo bintu byose nk'uko byanditse mu byahishuwe 22
murongo wa gatandatu nukubera yuko muri we ni Yesu Kristo uzaba arimo mwigaragarizamo kuri uyu munsi wa nyuma arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vuba bidatinze kuri uyu munsi wa nyuma niyo mpamvu Yesu avuga mu byahishuye 22:16 agira ati yewe Yesu ntumye mareka wanjye kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero yose rero twari duteze amatwi ino gahunda y'Imana ariko ijyanye n'iki gihe cyacu kandi tumaze kumva n'uburyo azaba arimo asozamo iyi gahunda kandi we ntago azigera hindura iyo nzira n'imikorere yagennye kugira ngo azayikoreshe kuri uyu munsi wanyuma kandi muri iyo nzira muri iyo mikorere ni nayo nzira ubutumwa buzanyura mu bujya mu ishyanga ry'abaheburayo kubera yuko nta kindi gisekuru nta n'indi dispensation ndetse nta n'irindi shyanga rihari nta n'undi message wundi uhari wo mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami muri kino gisekuru rero igisekuru cyahirahera cyane igisekuru kiwe rikomeza imfuruka muri dispensation y'ubwami mwishyanga ry'abanyamerika latina ndetse n'abanyakaraibe aribo bagize icyo gisekuru aho niho ubwira ubwiza bw'umwami Yesu Kristo aribwo bwiza bw'Imana aho niho ubwo bwiza bw'Imana buzagaragarira buhigaragariza mu rusengero rwo ku munsi wanyu mwumvise rero umugisha ukomeye cyane Yesu Kristo yari yarateganyije awuteganyiriza mbere y'igihe Amerika Latina ndetse na Karayibe kandi na n'ubu ntago yari yigaragaza mu mwuzuro we wose na n'ubu ntago hari hagaragazwa mu mwuzuro iby'Imana yazigamiye Amerika Latina na Karayibe ariko yego byamaze gutangira gusohozwa kwabyo ibyo afitiye abanyamerika latina ndetse n'abanyakaribe ariko na n'ubu haracyasigaye indi migisha myinshi y'Imana igenewe abanyamerika latina ndetse n'abanyakaribe igihe rero hazashyika mu gihembwe cyo kuzuka kw'abapfiri muri Kristo natwe tukaba turimo duhindurwa nibwo noneho tuzatahura yuko imigisha myinshi Imana izaba irimo isuka kuri Amerika Latina na Karayibe muri iyo minsi. Yego, iyo migisha yatangiye gusukwa mu Amerika Latina na Karayibe, ariko na n'ubu haracyasigaye indi migisha myinshi. Nayo izaba irimo isuka muri ako gahembwe kangana n'iminsi ya 30-40 ubwo tuzaba tukira ahangaha twamaze guhindurwa dufite umubiri mushya yasezeranirije buri wese muri twebwe. Kandi tukabwirwa yuko inzu y'Imana izuzura ubwiza n'icyubahiro by'Uwiteka. Rero hakoreshejwe umuhanuzi Yesaya ibyo biri mu gice cya 60 umurongo wa 7 avuga ati kandi nzahubwiza inzu y'icyubahiro cyanjye. Rero mwumvise uburyo dufite isezerano ryo guhabwa ubwiza guhabwa icyubahiro kandi tukazaba turi mu mibiri wa ubwiza tukagira ishusho ndetse n'imisusire by'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo kandi tuzaba dufite umubiri wa ubwiza ndetse tuzamera kimwe n'umukundwa wacu umwami Yesu Kristo kandi aho inzu y'Imana izaba yamaze kuzuramo abera bo mu bisekuru byatambutse byose kimwe ndetse nabo ku munsi wa nyuma kandi umubare wabo munini ni abanyamerika latina ndetse n'abanyakaraibe. Ni byiza rero tumaze kumva uburyo Yesu Kristo ari mu mwuka wera ari imbere mu nzu ye muri buri gisekuru agenda agenderera ishyanga rye n'uburyo noneho kuri uyu munsi wa nyuma bwo ari imbere mu nzu ye mu itorero rye kuri uyu munsi wa nyuma kandi akaba ari mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka muri dispensation y'ubwami
kandi bizagera mu rwego ubwo kwigaragaza kwa Yesu Kristo ari mu itorero rye cyangwa se mu nzu ye aho muri iyo nzu ye hazuzura ubwiza bw'Uwiteka ubwiza bwa Yesu Kristo mu itorero rye mu nzu ye maze kwigaragaza kw'imbaraga zikomeye za Kristo yigaragaza kuri munsi wa nyuma ibyo bizagaragarira imbere mu nzu ye aherahera cyane h'inzu ye ariko rusengero rwe ariho mu gisekuru cy'uberekomeza imfuruka Kristo yamaze kugira kwigaragaza kwe kwari kujyanye na buri gisekuru noneho ubu ngubu bahasigaje gusa n'ukwigaragaza kujyanye na no ku munsi wa nyuma rero tumaze kumva gahunda n'inzira uko kwigaragaza kuzanyuramo kandi twumvise uburyo yamaze kugera mu gisekuru cyo berekomeza imfuruka arimo arahasohoreza umurimo ujyanye n'uyu munsi wa nyuma kugira ngo abone noneho kugaragaza kwigaragaza kwe mu mwuzuri wose mu rwego rw'isi yose icyo gihe amasezerano akomeye y'ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye azagaragarira imbere mu nzu y'Imana hehe ahera cyane kandi ibyo bizaba mu rwego rw'isi yose kandi ibyo ngibyo biri bugufi cyane ugusozwa kwabyo ariko rero mbere yaho mu gihe hagikomeje kuzura umubare w'intore z'Imana arizo zigize aherahera cyane h'urusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo kubera yuko ntago umwuka w'Imana wakuzura inzu y'Imana mu mwuzuro hataruzura iyo nzu igihe Mose yarataramara kuzuza iyo nyubako ngo yuzuze yangando ntago yigeze yegurirwa Imana kugira ngo Imana ituremo muri wa mucyo wa Shekina mu mwuka wera ndetse igihe Salomo nawe yarataramara kuzuza neza urusengero ntago yigeze arwegurira Imana ndetse nta nubwo Imana yigeze iza ngo yinjire muri urwo rusengero kugira ngo ihaturemo aherahera cyane k'urwo rusengero rero uko ni nako bimeze no mu nzu y'Imana muri kino giye cyerezo ari cyo giye twebwe ubu turimo rero twumvise yuko umwuzuro w'ubumana Imana mu mwuzuro wayo izaba irimo yigaragariza imbere mu nzu yayo aherahera cyane kandi izaba irimo ikora ibintu komeye cyane byasezeranijwe kuri uyu munsi wa nyuma kandi aho niho hazagaragarira ubutsinzi bukomeye bwo mu rukundo rwa kimana aho niho bizasohorezwa nk'uko byasezeranijwe n'umwuka wera nyuze mu nteguza yo kuza kwa kabiri kwa Kristo aho rero mu nzu y'Imana niho hazaronkerwa intsinzi ikomeye yo mu rukundo rwa kimana niyo mpamvu itorero ry'umwami Yesu Kristo ryisanze mu gisekuru cy'urukundo rwa kimana kubera ko aho ngaho niho hazaronkerwa niho hazabonerwa intsinzi yo mu rukundo rwa kimana nuko rero twumvise aho ubwiza n'icyubahiro cy'Imana bizigaragariza imbere mu nzu y'Imana mu itorero ry'umwami Yesu Kristo kandi mwumvise yuko ubu ngubu afite igice kinini cyane cy'abagize aho herahere cyane n'ababura ndetse nabo barimo baragenda bashakishwa barimo barahamagarwa bashakishwa ariko bagashakwa n'ubutumwa bwiza bw'ubwami vuba bidatinze uwo mubaruzuzura nuko rova bidatinze hazuzura ukubakwa kwaherahera cyane k'urusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo maze nyuma yaho abapfire muri Kristo bazazuka mbere na mbere bari mu mibiri y'iteka ryose maze natwe bariho turi bazima tuzahera ko duhindurwe ubwiru bw'icyubahiro ubwiza bw'Imana bwigaragariza mu rusengero rwayo twarimo twumva ubwiru bw'ubwiza bw'Imana bwigaragariza mu rusengero rwayo
ahani muri runo rusengero rw'umwuka rwa Kristo kuri uyu munsi wa nyuma mu gihe cy'iherezo kubera yuko yangando Mose yubatse n'urusengero Salomo yubatse zombi ni ishusho n'urugero bigaragaza urusengero rwo mu ijuru n'urusengero rwo mu mwuka rwa Yesu Kristo ari ryo itorero rye. Byabaye ihirwe kuri jyewe, ihirwe rikomeye cyane kuba nari kumwe namwe mbaha buno buhamya urebana n'ubwira ubw'ubwiza icyubahiro cy'Imana kigaragariza mu rusengero rwayo. Ndabashimiye cyane uburyo mwateze amatwi mwitonze kandi mukomeze mugire umunsi usendera imigisha myinshi ya Yesu Kristo. Eka bundi bushya twongere dukomezanye na Revera Migeri Bermudez Marine kugira ngo akomeze ndetse asoze nuko duhere ko tugende hakiri kare ahantu hari bukurikire ngira ngo kugerayo bitwara isaha imwe duturutse ahangaha. Alla che della ni bari ryari katuze twumva ngaho ko urugendo rumeze hano ko atubwira turaza kwa turi ahitwa Chalcas isasaba nuko rero tugomba kugegeza kwihuta kugira ngo tugerereyo igihe ahangaho twahashyitse hakiri kare cyane mbere y'isaha twagomba kuhagerera ariko ibyo twabashije kumva byose Migeri ndizera yuko tutagomba gusubira inyuma kuko na nijoro turaza kugira ibyo tunyuza kuri radio kandi ntago dushaka gusubira inyuma kubera yuko hariho gahunda n'isaha byamaze kugenwa kubera ibyo byose biriwe binyuzwa ku muyoboro wa radio. Ni byiza rero Imana ikomeze ibahe imigisha kandi Imana ibarinde hamwe natwe Revera Migeri Bermudez Marine. Imana ibahe imigisha.